Yes. Hello, guys. My name is Mediator Mionizera. Ndi umuhanzi nkaba n'umuproducer by'umwihariko muri studio yitwa Asafu Record Studio. So, fashe umwanya wambifurize kuzagira umwaka mushya muhire wa 2024. Ni umwaka mwiza, ngirango nk'uko muri kwibona indirimbo yitwa Amashimwe. Niyo ndirimbo twatangiranye uyu mwaka wa 2024. Abahanzi bose by'umwihariko uhereye kubakorera umuziki muri Asafu Record Studio ndetse n'abandi bahanzi bose mu ntara ya majyepfo, baba baraperi, baba abaririmba R&B, baba abagospel mu buryo busanzwe ndetse n'abandi baririmba umuziki muri rusange. So twifatanyije hamwe twese n'abanyarwanda kugira ngo twifurizanye umwaka w'amashimwe, umwaka uzaba w'ibyishimo byinshi cyane. Twibuke ibyo Imana yakoze and then push. Turebe ko twagira kubirimbere nabyo ni byiza, of course. So abahanzi muri iyi ndirimbo by'umwihariko mbifurije umwaka mushya muhire ndetse n'abantu mwese mwakomeje kwikunda, mbifurije umwaka mushya muhire. Reka twinjire mu mwaka mwiza, hanyuma turebe guma kuri Asafu TV Rwanda ibindi. La réalité bien nous a montré la vie.